kubera ubujiji n'amahugurwa kubera gutanya abantu no kubaca nk'ibice kubera ibangikanya amana n'ubuyobe uko niko byari bimeze maze imana itegeka ko igitondo gitangaza bundi bushya hakaza umucyo wakujeho uwo mwijima ari wo muhamadi intumwa y'imana nyagasani yamutatse agira ati mu by'ukuri wowe ufite imico myiza ihambaye imana yamuhurijeho kuba yuzuye kandi afite imico myiza ibyo akaba nta wundi mu biremwa urangwa na byo imvugo zimwe na zimwe zivuga ko yari afite ubwenge buruta ubw'abantu bose akabarusha kugira ubuntu akanagira kwihangana kubarusha akanagira isoni kubarusha yari intwari kubarusha yabarushaga kutita ku by'isi kandi akicisha bugufi kubarusha yafashaga ab'iwe akidodera umwenda we akikorera uturimo twe tumureba yasuraga abayisilamu n'abatari bo agasura abarwayi babo akanabahamagarira ibyiza yavugisha gukuri yagiraga igihagararo akagira ubutabera akanagirira impuhwe abanyantege nke yashyiraga mu gaciro ku bagore no ku bana impuhwe ze zagiraga no ku nyamaswa yavuzwe neza n'abashyira mu gaciro batari abayisilamu umwe muri bo yaravuze ati ““ twebwe abanyaburayi mu bitekerezo byacu byose ntabwo turagera ku byo muhammadi yagezeho undi yaravuze ati isi ikeneye umuntu ufite ibitekerezo nk'ibya muhammadi ndetse muri bo hari uwavuze ati mu by'ukuri amategeko ya muhammadi azakwira ku isi hose kuko anyura ubwenge ndetse n'ubugenge mukorokora intumwa muhammadi rero tugomba kumenya agaciro ke n'urwego rwe hanyuma tugakwiza mu bantu ibyiza bye n'imico myiza kandi tukamufataho urugero dushyira mu bikorwa ibyo yategetse tugomba kandi kugendera ku mategeko ye tukayarinda ibiyavangira n'iyo intumwa muhamadi ataza kuba afite ibyiza usibye gusa kuba umuhuza w'abantu n'imana no kubamenyesha imana icyo cyaba ari icyiza isi yose yamushimira abantu bakaba bakimuhembera yabayeho ubuzima bwe yigisha abantu be ibyiza ntiyerekeye aho ahubwo yasabye nyagasaniwe ko yazanabakorera ubuvugizi ku munsi w'imheruka imana yavuze ukuri iyo yavuze iti twakohereje uri impuhwe ku bantu bose